ese baba barigeze bagutuburiraho cyangwa se umuntu agashaka kwinjira muri account yawe WhatsApp, Facebook, Instagram cyangwa se YouTube kugira ngo umuntu aguhakinge nuko aba agomba kuba afite amakuru yawe makeya byibuza kuri icyo kintu ashaka kuguhakingaho. Niyo mpamvu uyu munsi ngiye kukubwira uburyo bugeze muri butanu umuntu ashobora kuba yakoresha kugira ngo yinjire muri account yawe. Ibi ngibi nitwe tubigiramo uruhara kenshi na kenshi kugira ngo umuntu aduhakinge. Iki kiganiro cyitwa HOZAHO update. Yes, ladies and gentlemen, ngo byifashe bite aho waba werereye hose mubwira uti yambo njye uri kumva kuri microphone ndi mwenyewe HOZAHO. Ngiye kubwira ibintu bigera kuri bitanu umuntu ashobora kuba yakwifashisha yinjira muri account yawe cyangwa se aguhakinga. Ngo nibihe rero bimeze bite? Niba utarakanda subscribe my guys, inshuti yanjye kanda subscribe ubundi nkuzamurira akaboko k'iburyo nguterera isari tugendane ibintu byose byamaze kujya ku murongo. Nimba warayikanze ndagushimiye. Ni ibihe bintu rero umuntu ashobora kuba yakwifashisha ngo abe yakwinjira muri account yawe? Ubundi ngo 90% by'abantu iyo barimo barapostinga kuri Instagram, Facebook, YouTube, kuri Twitter cyangwa se n'ahandi, akenshi na kenshi bapostinga ibintu byerekeranye n'ubuzima bwabo bwa buri munsi, ibyo bakora, ibyo bishimira, ibyo barya, ibyo bakunda gukora cyangwa se n'ahantu bakunda kujya. Ikintu cya mbere rero umuntu ashobora kuba yakwifashisha kugira ngo abashe kuba yakwinjira muri account yawe babyita phishing attack. Phishing attack ni uburyo abahaka bakoreshamo basangiza amakuru yabo atandukanye. Nk'urugero, ashobora kuba yafata link runaka akaba yayikoherereza cyangwa se mugenzi wawe akayikoherereza nawe yayikuye ahandi hantu hatandukanye, noneho wayikandaho iyo link tayari bagahita batangira kwinjira mu makuru yawe agiye atandukanye. Ahangaha rero nk'urugero, hari igihe ujya kubona umuntu akohereje link ngo wenda ngo ni link uri bukande ukaba wabasha kuba wabona megabyte wenda runaka, gigabyte runaka, cyangwa se ukaba uri buyikuremo izindi nyungu runaka. Uwo nguwo rero ushobora kuba umutego umuhaka ashobora kuba yagutega kugira ngo nukanda kuri iyo link ukabasha kuba wayinjiramo ugashyiramo email, password se wenda barazigusabye n'ibiki kugira ngo ubashe kuba wakunguka ibyo bintu bari kukubwira. Icyo gihe tayari umuntu azaba afite kuba yakwinjirira akaba yaguhakinga. Uburyo bwa kabiri umuntu ashobora kuba yakwifashisha aguhakinga babwita impersonating. Impersonating ni ukuvuga ngo ugabwe upostinga amafoto atandukanye, ufite ibikuranga ku rubuga runaka, umuntu nawe ashobora kuba yakora fake account cyangwa se akaba yahimba account itari ya nyayo, akifashisha amafoto yawe, ibikuranga n'ibintu ukunda gukora bya buri munsi, uko postinze nawe akajya apostinga. Ahangaha ndaguhereza urugero, nujya ku mbuga nkoranyambaga ushobora kuzasanga abantu bafashe ama account nyamara atarayabo bakihimbira ibintu runaka bagashyiraho amafoto y'abastari runaka, hanyuma wowe ukajya umwandikira uzi ngo ni uwo mustari kandi atari uwo mustari. Ibyo ngibyo rero babyita impersonating. Ni uburyo umuntu yifashisha ahakinga undi yifashishije ibimuranga ariko bitari ibye. Uburyo bwa gatatu ni ubwitwa accessing your account. Ni ukuvanga ngaho ushobora kuba wenda warasharinze cyangwa se warasangije amavuko yawe cyangwa se itariki y'amavuko yawe, telefone namba yawe, ugabwa ukoresha amazina yawe ndetse n'ibindi bintu bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga. Ahangaha rero kugira umuntu aguhakinga byifashishije ni ukuvuga ngo igihe wakoresheje password yawe ariko ukaba wayikoresheje wenda ukifashisha igihe wavukiye, telefone yawe cyangwa se ukifashisha amazina yawe, umuntu rero biramworohera cyangwa se umuhaka biramworohera kuba yakwinjira muri account yawe yifashishije ibyo bintu sharinze ariko ugakoresha password zenda guhura n'ibyo bintu. Ubwo ni uburyo bwa gatatu umuntu ashobora kuba yakwinjira muri account yawe cyangwa se kuba yaguhakinga no mu buzima busanzwe.
uburyo bwa kane bwo babwita coordinating physical scam. Ahangaha ni ukuvuga ngo ijambo scam bishatse kuvuga ngo uburiganya. Ni ukuvuga ngo akenshi na kenshi twebwe dukoresha imbuga nkoranyambaga cyangwa se dukora imirimo itandukanye yaba iyo ku mbuga nkoranyambaga cyangwa se hanze, akenshi na kenshi usanga dukunda kuvuga imipangu dufite, ahantu duherereye, ibintu dukunda gukora, ibintu dukuramo inyungu n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Iyo umuntu rero afite bimwe muri ibi ngibi, wenda ukunda kuburaha, location yawe ni iyi ngiyi, ibyo ukunda gukora ni ibi, ahangaha rero umuntu ashobora kuba yabyifashisha aguhakinga. Ni hamwe uzajya kumva umuntu araguhamagaye arakubwiye ngo runaka, mwene runaka, ukunda kuburaha, ukunda gukora iki. Ahangaha rero iyo yamaze kubona amakuru yawe yose afatika, ashobora kuba yaguhakinga cyangwa se yagutuburira mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Nyamuneka wogeze kuri uyu munota, niba utarakanda subscribe yikande, dukomeze ibintu byose ari uburyohe. Ikintu cya gatanu ngo ni ikihe? Uburyo bwa gatanu ahangaha ni ukuvuga ngo babwita friend request and message. Ni ukuvuga ngo ahangaha ku cyitwa friend request cyangwa se uburyo bwo gusabana ubushuti, nabwo buri mu buryo umuntu ashobora kuba yakwifashisha abasha kuba yaguhakinga. Akenshi na kenshi uzabona friend request cyangwa se umuntu agusabye ubushuti cyangwa se akohereza message uti wamaye ubushuti, nyamara uwo muntu ni umuzi. Wakinjira no muri profile ye uri kureba ibimuranga, inshuti ze ugasanga naho bihuriye n'inshuti zawe, naho bihuriye n'amerekezo yawe cyangwa se ibyo ugabwe ukora. Ahangaha rero friend request umuntu ashobora kuba yagusaba ubushuti ashaka kuba yakwinjirira, wamara kuba umuhereza agatangira kukuvugisha, mukaganira ibiki n'ibiki, mugatangira kubwirana ibiki n'ibiki, nyamara gahunda afite ari ukuba yakwinjirira cyangwa yaguhakinga. Ahangaha ndakubwira ngo rero irinde kuba wahereza umuntu friend request cyangwa se wamwemerera kandi utamuzi. Yes, nkuhereza bonus rero. Bonus ngiye kuguhereza ni ukukubwira ngo irinde kuba wafata password cyangwa se nimero ya telefone ukoresha wenda ku mbuga nkoranyambaga runaka, ngaba ari nayo ukoresha muri business, mu buzima busanzwe bwa buri munsi. Business ziba zitandukanye. Business rero waba ukora iyo ari yo yose, irinde kuba wahuza ibikuranga ku mbuga nkoranyambaga ndetse na business. Ikindi kintu nakubwira ngo shaka uburyo wihugura mu byitwa online security. Ahangaha rero ni uburinzi bwifashishwa ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Nakubwira ngo rero muri HOZAHO update ubutaha cyangwa se mu biganiro bindi tuzagenda tubabwira, nzakubwira buryo ki ushobora kuba wakirindamo bino bintu, cyangwa se nkubwire uburyo wakoresha uboroka cyangwa se ufunga uwo ari we wese wabasha kuba yagerageza kwinjira muri account yawe. Ikiganiro cyo ni HOZAHO update. Kanda subscribe nimba warayikanze, ngutereye isari yoti. Ubundi tuzabane mu biganiro bikurikira by'ubwenge umunsi ku wundi. Njye wumvaga ndi mwenyewe HOZAHO ingangare inganje umugaye mwangare, yegera nzabishe bishangare bakanetaroshira bwoba, abandi bakabaramaye irya kabyiniriro ngo nsa nk'abakaraza bakwagihanga ngoma ijana. Love you so much. Salute.